Nzakuba nzakuba se ntabatakuba murabase. Nzanywe nzayinywa n'inkikikigori ndakidira nzakunywa njyewe nzakunywa mitsingiwe n'abatakunywa mbona baseka nzakunywa Yesu nakakurere ngenda seva ndagapfusha urwagwa urwagwa ruryoshye rumaringete warushyira mu gacuma ukagenda wicaye urwagwa urwagwa rushyushye riryoshye ryaryoshye. We imbwa ibande mwebwe ubuze gute so nasanganye n'umukobwa wanjye ntakariho nakube sinzi ko bakuze byadukoroma bareka twigende genda aho sipara agacuma ubundi buriya asundi wakamwaka mama ndi kubona yakomeje kudukurikira mama nanjye nayo mfite icyaka ubwo mubonye ambeshyera n'umukobwa wanjye ngewe ubwanjye ngo n'umukobwa wawe reka tugihunge mwana reka tugihunge gikomeza kunyeneza oya kitatugo kitatugo reka chat mane dore kabiri mani tugere mani n'umusaza yadukora Afande afande hano habaye afande umusaza wahuye ni wa musaza wahuye atwiyenza wahuye atwiyenzaho niko cyabaye kijya inzoga nkwe ntabwo zaguhagira uyu musaza twahuye inzoga zankwe yaje twiyenzaho ntabwo ndi kubyumva njye uyu mugabo ntabwo mbyumva ukuntu mufata umuntu w'umusaza araza atwiyenza turabanza turamuhunga tuza se noneho ko masa noneho rero weho kuki usinda n'ibiki afande bayikura ukura ibiki ndashaka kukubaza wowe si ugenda wiyanze ku bantu b'abaturage wowe akuse ndirwa mvuga uyu nguyu mwe bibi zanyu adusanze imbere y'Imana ntabwo mperuka kuyisenga kera njyewe ndasenga ntabwo ngende oya oya mu rusengero ryanjye njyewe rwose njyewe nari no kucyumwera ndende no kucyumwera ndende weho ntangurikiye njyewe nsanzwe njyewe rwose afande ujyaho ibikizi none se adusanze ara atwiyenza atwenjeje ako n'utwenjeje ufatanye n'umukobwa wanjye oya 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 arambeshyera arambeshyera akubekera oya none se ngo oya arambeshyera oya oya kumama uyu rivera aricyo nshaka mwe mubanze muza haguruka afande bajyane ibi wewe uribuka icara vaho jya hasi urajya hehe washaka kwiruka wewe washaka kwiruka nawe nawe wetse mbanza ndabakubita mwebwe wowe kubakubita rwose ibi nibyo nshoboye abantu nkamwe nzabakubita ushize hasi inzoga shyira hasi inzoga inzoga wanywe zirahagije rekura se afande kanywe rekura rekura rimwe gusa kanywa inzoga muzondongesha twumvishe kuri afande ariko bakubita oya oya ntabwo ariko cya gisaza ni cyo twenjeje cya gisaza cya twenjeje oya ni gute mumfata umusaza oya ni cya gisaza ibikize pfukame kwawe umugore wa umukobwa wanjye pfukama se bitware gake afande bitware gake bitware gake bitware bike bitware bike urashaka kwica urashaka kwica urashaka kwica urashaka kwica afande haguruka nakudihanye wadihane ama ifunzo nakoze urarizi sha. Ifundo nakoze urarizi. Haguruka tugende. Fata ibyawe tugende. Sinyansiga ingofero. Fata ingofero tugende. Tugende. Ndagutwara ku ngufu. Ndagutwara ku ngufu. Kimbere tugende. Rekura kwavu izo nzoga. Taha kwavu. Taha kwavu. No. Mani wibagiwe ukuntu ejo bari bagukubise abaginga mani. Arabaye iki? Ntabwo uzi abatipe ejo nagukije mani wasinze. Ufite agacumu. Mu nzozi ariko uri kurota. Uranyihakanye mani kandi ari wewe. Ejo niriwe hera. Ejo ntabwo uzi ko wasinze. Nkaza nkagukiza. Ahubwo urumva nta kantu mpaye se. Ntabwo njye wari wanyise fande ndafande. Ntabwo nawe musirikare ko ejo waranyise afande wo kora umuti. Baza tumweje yabaye umusirikare. Wabaye tumweje ninde agatumweje nanjye naje. Ejo naje nsanga ibitipe bibiri biri kumere nabi. Uri wasinze. Nimba ari yanyweye muri ture, nimba ari bareteta, nimba ari iki. Iki byarancanze. Ahubwo se waranyweye iki? Ejo nari ndihera. Ejo ndibakora nagiye kwa Rugamba. Kwa Rugamba. Ni wansindishije? Byashoboka. Inzoga ndaziva. Uzibira ijya gukora umuti ngongurira akantu nk'umuntu wagutabaye wangu. Dore ejo nagukije abaginga. Ubwire ubu ngubu nta kintu mfite. Niko fiyange sinzi ahandi. Nari wo kora umuti ariko ngiye nicyo nshaka. Umva gusa reka nkubwire. Ndagusezeranyije. Kuba nsigaye nk'inzoga simenye n'ibyabaye. Ntabwo nzongera kunywa inzoga. Uzivuyeho? Sha zireka n'ubundi zari buzakwica. Zivuyeho ndagapfusha kuko yanjye kubona. Sha urakayipfusha tukayisangira. Ntabwo nzongera kunywa inzoga. Uragapfusha n'inka kuri bunani. Urakoze ahubwo washake n'ikofi yanjye nayibuze ugasanga rero nayibuze. No.